104.1 Power FM. Special Reports. A deeper look at stories making headlines. Kongeye tukuguha ikaze mu kiganiro Special Report cyo kuri uyu mugoroba aho turi kuganira ku bireba n'ubugenzuzi bw'ibiribwa n'imiti mu kurengera ubuzima rusange bw'abanyarwanda. Muri studio turi kumwe na Bwana Nirenganya Lazare, akaba ari umuyobozi w'ishami rishinzwe gukurikirana ingaruka z'imiti n'ibiribwa mu kigo cy'u Rwanda FDA. By'umwihariko dukomeza mu kiganiro cyacu Bwana Lazare, turashaka kumenya by'umwihariko urumva inshingano zanyu zirimo kugenzura harimo n'imiti, harimo n'ibiribwa, ariko dusubije amaso inyuma dusanga hari ibindi bigo by'u Rwanda cyangwa se ibigo bya leta nabyo bifite inshingano zenda gusanga izanyu, kuko niba mugenzura ibiribwa byinjira n'ibisohoka tujya izo standard muvuga hari ikigo cyitwa Rwanda Standard Board, ibyo bijyanye n'imiti, hari ibigo by'ubuzima Rwanda Biomedical Center hani kindi kigo nacyo gishinzwe imiti, turashaka kumenya ibibwo byose mukorana muti yego mu magambo make nkuko mubivuze byose ni ibigo by'igihugu byakizweho na leta y'u Rwanda kandi buri cyose kigiye gifite inshingano gihabwa n'itegeko, ariko kandi ibigo biba bigoma no kuzuzanya kandi koko turanuzuzanya. Mwari muvuze muti hari nka Rwanda Standard Board muruzuzanya, ariko mushaka kugira aho mugonganira icyo gihe habayeho kugongana, icyo gihe nabwo birarebwa hakarebwa n'icyo itegeko rivuga. Ariko tugarutse kuri ibyo mwari mumbajije nuko tuvuge niba ari ikigo gishinzwe gushyiraho ibipimo by'ubuziranenge Rwanda Standard Board, icyo kigo kiba gifite izo nshingano nyine gihabwa n'itegeko. Naguha nk'urugero, wenda ugasanga mu byo gikora haba hari kuvuga ngo iki kiribwa se kikorewe mu ruganda kigomba kuzaba kijuje ibiki, ibipimo bizaba bigize ibikigize ni ibihe, nirwo rugero wenda naba ntanze. Niba ari kinyobwa nabyo bagashyiraho ayo mabwiriza ajyanye n'ibipimo by'ubuziranenge. Rero wa muntu wa ruganda rugiye gukora cya kiribwa rugiye gukora se cya kinyobwa ruba rugomba kugenda rukagura amabwiriza, igitabo kirimo ya mabwiriza nkuko yashyizweho n'icyo kigo kibishinzwe, noneho akaba ari cyo bagenderaho mu gihe bagiye gutunganya cya kiribwa cyabo cya kinyobwa cyabo. Yeah. Ariko byumvikane ko Rwanda FDA noneho niyo izaha rwa ruganda icyangombwa, niyo izandika cya kiribwa, noneho mu byo dusuzuma turareba tuti ese koko yubahirije ya mabwiriza bya bipimo by'ubuziranenge byashyizweho. Urumva rero ko dufite aho duhuriye cyane, dufite uko twuzuzanye. Urwo ni urugero rumwe. Mwari mumbajije muti RBC Rwanda Biomedical Center ishinzwe ibijyanye no gukurikirana indwara, ifite inshingano nayo nyinshi nini cyane zagutse twumva zifite aho zahurira n'ibyo mukora nibyo nkubwo bakurikirana indwara malaria, igituntu, bwandu buterwa n'agakoko gatera sida, ibyo byose. Izo programu zose rero tuba dufite uko twuzuzanya, tuvuge nko mu bijyanye no gukurikirana ingaruka z'imiti. Urumva ko tuba tugomba gufatanya ese imiti turi guha abantu y'igituntu ya malaria se ntangaruka se ibi ishobora kubagiraho zidasanzwe, ese ubuziranenge bw'imiti iri gukoreshwa muri izi programu ihagaze gute. Nk'ubu urugero naguha nuko nka programu ya malaria nk'ubu ngubu hari impagararizi twafashe ku miti ikoreshwa mu kuvura malaria mu gihugu hose, nk'ubu turi muri gahunda yo kuyipima kugira ngo turebe ese imiti yacu guhera ku mujyanama w'ubuzima kuri centre de sante kuri ku bitaro by'akarere tugafata n'impagararizi mu mashami y'ikigo bita Rwanda Medical Supply RMS kimwe cyasimbuye icyo twitaga kamerwa kera tugafata impagararizi noneho tukapima muri laboratoire imiti yacu ihagaze gute kuri izo nzego zitandukanye. Impagararizi ni ukuvuga impagararizi ni samples yego ndimi z'amahanga noneho ubwo urumva ko ni ikintu tuba duhuriyeho dufatanije, ariko cyose kijyanye na buri nshingano za buri kigo, ariko kandi twese tugahuriza hamwe mu kurengera ubuzima rusange bw'abanyarwanda. Urumva rero ibyo bigo nubwo biba bifite inshingano zigiye zitandukanye, ariko dufite n'ibyo dukorana mu kuzuzanya twese tujyanisha mu kurengera ubuzima rusange. Kuri ibyo bya malaria, kuri iyo miti ya malaria, izo mpagararizi mwazifashe ryari? Ubundi muri gahunda tuzifata buri mwaka. Nibuka rero iyiheruka, iyo twafashe iheruka twapimye imiti irenga 110 nibyo mbyibuka neza, harimo izo bitaza quarantine ziba ziri mu byiciro bitandukanye bikurikije ibiro umuntu afite.
twari dufashe kandi n'imiti iterwa mu rushinge bita artesanat ku muntu ufite malaria yo ku kigero cyo hejuru. Iyo miti yose rero ikiza cyavuyemo nuko twasanze yose yarujuje ibipimo by'ubuziranenge, ari n'ikintu cyo kwishimirwa kuba tuba dufite imiti yujuje ubuziranenge ivura indwara nk'iri ya malaria igitwara ubuzima bw'abantu. Iyo musanga ibyo bipimo mwafashe bitujuje ubuziranenge, mwari kubigenza mute? Niho navugaga tuba dufite amabwiriza abigenga umuntu tujuje ubuziranenge, ubundi ukurwa ku isoko, noneho hakabaho n'ubugenzuzi no gusesengura ese impamvu yavuye he. Nuko wavuye ku rugando meze waba warangikiye mu buryo twawubitse, ibyo nabyo turabireba, noneho tugafata ingamba zo gukumira. Wenda nk'izo ngamba, wenda nk'iyo miti yaba yarageze mu bajyana b'ubuzima cyangwa se iri kuri centre de santé cyangwa se iri ku bitaro by'akarere, aya nako abarwayi nabo bayikenera, muyikuye ku isoko, ubwo umuturage iyo miti yasimbuzwa iki n'indi hari? Ubundi nk'uko nari nabivuze ntangira, dukura ku isoko nimero runaka y'umuti, ntabwo ari ukuvuga ngo ni umuti wose. Yari umuti wose turabivuga, natanze urugero nka wa wundi bita Broncarene twawukuye ku isoko wose turawuhagarika. Nk'aho ndi navugaga ketoconazole binini yose turabihagarika, ariko icyiza ni imiti ifite indi yisimbura ishobora gukora nkayo n'ubundi. Rero iyo duhagaritse nimero runaka yagaragaje ko itujuje ibipimo by'ubuziranenge, icyo gihe habaho kugira ngo hahite haboneka indi nimero iwusimbura ya wa muti n'ubundi, ariko yo ifyujuje ibipimo by'ubuziranenge. Reka twibutse ko abadukurikiye cyangwa se bashaka kudusangiza ibitekerezo turaza kuba mu mwanya ku murongo wa telefone, ariko mbere yaho mushaka kutwandikira ubutumwa bugufi mukoresheje WhatsApp nimero ni 0781 905 mutwandikire muduhe ibitekerezo cyangwa se ibibazo kuri 0781 905. Ubutumwa bwanyu turabusoma hano muri studio zacu. Ikiganiro ni special report, turagaruka mu kanya. 104.1 Power FM Special Report. A deeper look at stories making headlines. Tukongere tukwikaze mu kiganiro Special Report, aho turi kuganira ku birebana n'ubugenzuzi ku biribwa ndetse n'imiti mu kurengera ubuzima rusange bw'abaturarwanda. Muri studio turi kumwe na Bwana Ntirenganya Lazare, akaba ari umuyobozi w'ishami rishinzwe gukurikirana ingaruka z'imiti n'ibiribwa muri Rwanda, FDA. Bwana Lazare, turashaka kumenya by'umwihariko mu bihe byashize twumvishe hari ubugenzuzi bwakozwe mwakoze muri Rwanda FDA, mufatanyije n'izindi nzego, n'ukubaye inzego z'igihugu ndetse n'abandi mukorana. Mwavuze ko mwabonye ku isoko ibiribwa n'ibinyobwa byahindura amatariki bizararangiraho, ndetse munavuga ko hari ingamba mwafashe. Mwaduhe ingero zaho mwasanze ibyo bibazo ndetse n'ubwo bwoko bw'ibiribwa n'ibinyobwa. Ya murakoze. Ubugenzuzi dukora nyine nkuko navuze mu gukurikirana ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti, tubukora hari ubwo dukora nka Rwanda FDA, tuteguye aba inspectors bacu bahora bazenguka bagenda, hari nubwo dukora rero dufatanije n'ibindi bigo n'izindi nzego se bitewe n'impamvu, hari ni abo dufatanya kugira ngo twese dufatanye mu kugira ngo tube twareba ko ibiryo dufite ku isoko iby'abantu bafata nk'ibiribwa byuba byujuje ubuziranenge. Kuri icyo rero hari aho twagiye tubona abantu bamwe bahindura amatariki ku biribwa, ugasanga umuntu ikiribwa cye ikinyobwa se iyo tuvuze ibiribwa huriya n'ibinyobwa biba birimo, abatabizi babimenye ko byose bararya bakanamo. Ya ubwo ugasanga rero ikiribwa cyangwa ikinyobwa cyari burangire ku itariki 30 wenda z'ukwa gatanu, ugasanga umuntu yafashe wenda ka gatanu yahinduyemo 9. Ari nayo mpamvu buriya tuba dukangurira abantu kufata umwanya nibura muto ukabanza ugasoma amakuru ari ku kiribwa. Ubwo ni umukiriya uri kubwira? Niwe ndi kubwira. Umukiriya rero ninde? Ninge nawe n'abantu bose, kuko twese dukenera ibiribwa byaciye mu ruganda, hanini ibyo biba bigaragaza amakuru cyane, ibinyobwa se n'ibindi. Icyo gihe rero biba bisaba kubanza ukareba nawe, kuko iyo ubirebye nk'ibyo twagiye tubona bimwe na bimwe ubu bibona neza ko habayeho guhindura ya matariki. Ibyo rero bahindura bakoresheje ikaramu, nta bundi buhanga bafite, wenda bashobora ngo nubwinda bagapapuro bakoresheje ikoranabuhanga ku gitarabukwa. Ntabwo ari ni ikaramu, ubona ko babifitemo nabo ikoranabuhanga n'ubuhanga bwabo. Rero ugasanga bigaragara ku biribwa, bigaragara ku binyobwa bisembuye, hari n'ibidasembuye bimwe na bimwe.
ariko icyo gihe babigiye mu rundi rwego bugiye mu rundi rwego kuko umuntu aba yakoze ibyaha abagomba gukurikiranwa n'amategeko ku buryo hari naba bari gukurikiranwa kubera ibyo bintu baba bakoze ibyo rero warumbajije muti mwaragiye mu bibona hehe ahanini usanga ari muri za supermarket ugasanga umuntu arabifite ariko na wenda erabiguriye undi icyo gihe rero ubugenzuzi ndetse n'ubusesenguzi baburi gukorwa kugira ngo turebe uwabikoze noneho nindi ubwo rero ndumva hari ibintu biri gukurikiranwa muri urwo rwego ariko tukomeje kubikora umunsi ku munsi tunasaba abantu kugira ngo mu byukuri tujye twibwa icyo kintu ariko n'ababikora tubibutse ko bihanwa n'amategeko n'ikimenyimenyi hari abari gukurikiranwa kubera ibyo bintu baba bakoze yego none mwasanze biri i Kigali cyane mu gihugu hose abo bacuruzi bahindura amatariki maze kubona kugeza uyu mwanya hari ibyo twabonye hano muri Kigali ntabwo ahandi mu ntara aho turabasha kubona ibyo bintu byumvikane rero ko ari ibintu byo kwitonderwa kubera ko ahanini abantu baza no kurangura hano i Kigali bityo ari no mpamvu ari nabagura ari abarangura bari mu ntara nabo ni ibintu bagomba kwitaho ikindi gikomeye abantu kujya bibuka kwaka inyemeza bwishyu kuko umuntu turamusanga ugasanga afite ikintu kigaragara wenda ko cyarangije igihe cyangwa se cyahinduriwe amatariki ariko wamubaza uti wagikuye ntabashe kukwereka urupapuro icyo gihe uryo bamwihakana ati reka reka nago wabiguriye hano cyane rwose niyo mpamvu iyo afite iyo nyemeza bwishyu nariguriye muri kampani yitwa gutya nibi nakuyeyo byari bifite nimero y'iyi kiribwa cyari iki kinyobwa cyari iki biroroha cyane kugira ngo bifashe nabandi bakora ubugenzuzi ndetse n'abagenza ibyaha Bwana Lazare nkurikije ibisobanuro duhaye nuko wenda abakora aya makosa cyangwa se ibyaha byo guhindura amatariki y'igihe bicuruzwa byo bizarangiraho ndumva higa biganje cyane mu bacuruza ibinyobwa cyane cyane ibisembuye n'ibidasembuye niho byiganje cyane mu biribwa birimo nibiribwa nibiribwa aho byiganje cyane hehe ni mu biribwa cyane mu nyobwa nkurikije ibyo tumaze kubona icyo navuga hari ibiribwa kuba ari wenda umubare wabyo ariko kantite cyangwa se ubwinshi ubona ibinyobwa ariho abantu babikora sinzi wenda niba ari uko abantu babikoresha ari benshi ariko ugasanga tubibonye hano ariko tubibonye na hano icyo rero ni ikintu kikiri gukurikiranwa cyane kugira ngo tunarebe mu by'ukuri abo bantu n'inzego zibishinzwe ziri kubikurikirana ndumva ibyo aribyo byose hazatangwa n'icyavuyemo muri ubwo bugenzuzi ndetse n'ibyo kurikirana rya abo bantu abo ibyo binyobwa byiganje mu bisembuye cyangwa mudasembuye Nibyo nibuka neza nibyari bisembuye nibyari bisembuye bari bahinduye amatariki mukeka ko biterwa n'iki kuba ibyo binyobwa bisembuye ari byo bakunze kuba bahindura amatariki so ukurikije uko ubu bibona biba bimeze ubona ko umuntu azana nka stock runaka ayikuye hanze y'igihugu yarangiza akabona wenda ibintu bikamubana byinshi akaba ari ikintu wenda abantu batagura cyane batakunze cyane cyangwa se batamenyereye cyane akenshi biba binahenze ntibyihute nk'uko yabiteganyaga bikagera wenda igihe abona bigiye kurangira akaba yatekereza icyo kintu cyo gukora icyo kintu kigayitse reka tukite ku kigayitse kandi koko kiragayitse guha abantu ibintu byarangije igihe wenda wowe wahinduye amatariki kugira ngo ubone indonke runaka amafaranga runaka Bwana Razan Irenganya akaba ari umuyobozi muri Rwanda FDA ushinzwe ishami rikurikiranira hafi ingaruka z'imiti n'ibiribwa ni kiganiro ni special report nge mwumva ndi Placide Nyinshuti 104.1 Power FM Special Report A deeper look at stories making headlines The Late Night Show with Tamari Hey, it's Tamari, the girl with a slinky voice Queen of the mic, nights and vibes Buri wa kane nakuzaniye agasha Numunsi w'abasiri bateri Bavuze cyangwa bari gushakisha abakunzi Ushobora kunyandikira kuri numero ya WhatsApp yacu Ariyo 0781 905 Ukambwira imyaka yawe akazi ukora n'ibyo ukunda gukora bikanagushimisha Maze unambwire ishusho y'umukunzi wifuza Good luck Honey, I think you need a doctor Doctor's orders Every day from 8pm to midnight The Late Night Show with Tamari Right here On 104.1 Power FM 104.1 Power FM Special Report A deeper look at stories making headlines
uduteze amatwi twongeye kugwa ikaze mu kiganiro special report aho turi kuganira ku birebana n'ubugenzuzi bukorerwa ibiribwa ndetse n'imiti. Tukaba turi kumwe muri studio n'umuyobozi waturutse muri Rwanda FDA akaba ashinzwe gukurikirana hafi ingaruka z'imiti n'ibiribwa ni Bwana Nirenganya Razari. Bwana Razari, nanone ari abantu bashaka kumenya kuva 2018 leta y'u Rwanda ishyiraho iki kigo kugeza uyu munsi, ni iki mwavuga nk'ibibazo by'ingutu mumaze kuba mwakuraho cyangwa se mwangana nabyo ku buryo mwavuga muti iki cyo twaragikemuye muri iyi myaka tumaze? Murakoze. Birumvikana ikigo kiri kumara imyaka igera muri 5, kandi kuva cyatangira cyakoranye imbaraga cyane cyane kuko cyari kigiho kinakenewe cyane byihutirwa ku bijyanye n'ubugenzuzi bw'imiti ibiribwa yaba ari imiti y'abantu n'imiti y'amatungo uko twabivugaga. Rero mu bya mbere ikigo cyabanjije gukora hari harimo kubanza gushyiraho amategeko n'amabwiriza, kuko buriya bisaba ko ibintu byose byabindi twavugaga, ese kwinjiza ibiribwa birasaba iki, amabwiriza abigenga nayahe, ibisabwa ni ibihe. Ibyo byadufashe umwanya kugira ngo tubishyireho, turabirangiza, agenga kwandika amafarumasi, inganda, gukurikirana ingaruka, gukurikirana ubuziranenge. Ibyo biri mu bintu navuga tumaze guhagararaho neza ibijyanye n'amabwiriza ajyana n'uburyo bwo kugenzura ibiribwa n'imiti n'ibindi byose biri mu nshingano za Rwanda FDA. Icyo rero nakivuga mu bintu bya mbere by'ibanze, ishyira amategeko n'amabwiriza. Amabwiriza kari akazi gakomeye cyane mwakoze nk'igihe kingana iki? Nk'imyaka nk'ibiri? Ntabwo mu by'ukuri bavuga ngo nicyo twakoraga gusa ahubwo mubikora muri no gukora akazi. Noneho hakazaho rero gushyiraho mashami, gushyiraho abakozi bakajya mu myanya. Nibutse ko ari naho dufite abakozi ku mipaka, hari aho bari bagenzura ibyinjira ibisohoka, hajyaho laboratwari kugira ngo ibe itangira gukora neza ibikoresho byayo. Ibyo byose ni mu byo twagezeho mu gihe twari turi twadutangiye akazi, ikigo Rwanda FDA cyari gitangiye akazi. Ikindi rero noneho nyirizina gutanga serivisi. Serivisi kubyinjira, kubihereza ibyangombwa, ibisohoka mu gihugu, kubihereza ibyangombwa, kwandika inganda, twabanje no gukora ndetse kuzibiribwa, kubanza gukora icyo nakwita nka survey cyangwa se kureba ishusho y'inganda zikora ibiribwa mu gihugu ihagaze gute, ni zingahe ziherereye he, kugira ngo turebe aho ziri, aho zihagaze, noneho turebe uburyo zagira kukuzuza ibisabwa na Rwanda FDA. Rero reka mvuge ko ubu mu gihugu dufite inganda zikora ibiribwa n'ibinyobwa zirenga 944. Muri izo nganda zose zikaba icyambere zashishikarijwe no gusaba no kuzuza ibisabwa kugira ngo zihabwe ibyangombwa byo gukora. Ikindi nuko twasabye ari abakora gurisha imiti, yaba ari abantu n'iy'amatungo, kuzana amadosiye yo kugira ngo imiti yabo tuyandike bwa buryo bwa gihanga bwo gusesengura uburyo ikintu cyakozwe. Ubu dufite amadosiye ku miti arenga nk'3,000. Ubu niho twatangiye gukora n'ubwo ubugenzuzi navugaga, aho inganda ziri mu mahanga, haba hafi haba kure. Ibyo byose ni Rwanda FDA yakomeje kugenda ibikora. Ikindi navuga kinakomeye twari tumazemo iminsi tunakirimo, ni uburyo bwo kuzamura ikigo kugira ngo kigere kuri standard. Hari uburyo buhari bw'ishami ry'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima, bakora bagenzura ibigo cyangwa se bakabasha kubyasesinga no kureba uburyo bihagaze ukurikije amabwiriza y'uwo muryango, noneho bakagenda babihereza urwego biriho. Ubu rero Rwanda FDA iri mu rugendo rwo kugera ku rwego rwa 3, tubyita maturity level 3. Ni n'urwego ruba rukenewe kugira ngo igihugu niro rwa mbere. Oya, rwa mbere ni rimwe, n'urwego rwa mbere, hari urwego rwa kabiri, urwego rwa gatatu, habuka n'urwego rwa kane, nigo rwo hejuru. Mwe mwamurikiri ku rwa kane umugiye kujya ku rwa gatatu. Oya, urwa mbere nirwo rwo hasi, rukurikiraho rwa kabiri, rwa gatatu nirwo dushaka kugeraho. Yego. Noneho mukazajya no ku rwa kane. Urwa kane niyo rero target yacu. Murabona muzaba gero ryari mukurikije umuvuduko? Umuvuduko nuko OMS yaje ikadukorera isuzuma assessment mu kwa 12 kwashize,
ubu rero turi mu murongo wo kuzuza ibyo batugaragarije tukibura, ariko kandi ishusho basanze dufite yaratunejeje nayo, kuko basanze tutari habi turahantu heza ku buryo rero turi gukora ku byo baduhaye nk'icyo twita recommendation mu rwego rwo kugira ngo tugere kuri urwo rwego. Impamvu rero tuba tubishaka ni iyi. Impamvu nuko icyambere birimo bisabwa kugira ngo igihugu gikore inkingo n'imiti bibashe kongereza inkingo hanze y'igihugu. Ubwo rero niyo mpamvu turi muri urwo rugendo rwo kugira ngo tugere kuri urwo rwego, kandi ndumva tunashimira Leta y'u Rwanda ku bufasha bwose ikomeje kudufasha kugira ngo ndetse biri muri priorite cyane igihugu kugira ngo tugire kuri urwo rwego. Ibyo rero nabyo biri mu byo tumaze kugeraho muri iyi myaka ikabakaba itanu dukora. Ndumva rero mu bindi nuko twakomeje no kugira umubano n'ibindi bigo bikora nk'akazi ka Rwanda FDA. Ubu hari ibigo byinshi bitandukanye, icyo muri Tanzania dufitanye amasezerano y'imikoranire, icyo muri Ghana dufitanye amasezerano n'imikoranire, ibyo mu Burayi n'ubu ngubu hari abari bari hano iwacu mu cyumweru gishize dufita amasezerano n'imikoranire. Ubwo buryo nabwo burafasha kuzamura ubushobozi bw'abakozi n'ubw'ikigo kugira ngo tugere ku rwego rwiza. Nari mbivunaguye, ariko ibyo tumaze gukora byo ni byinshi muri iyi myaka, ndetse tunashimira igihugu cyane Leta y'u Rwanda gukomeza gufasha Rwanda FDA muri ako kazi. OMS igeza kubagenzura yasanze ari iki mutujuje cyangwa se ari he mufite intege nke? Ndumva ibyo byo wenda byaba bigiye kujya muri detail cyane, ariko ibyo batugaragarije ni ibintu bitari byinshi cyane bijyanye n'uko mu by'ukuri ikigo kitaramara igihe. Haba hari ibintu burya bisaba umwanya, ari nabyo turi gukoraho. Turi kohereza abakozi bacu kujya mu bindi bihugu gufata amahugurwa, kwigira ku bindi bigo byatubanjirije bigeze kure. Ibyo byose biri mu bintu badusabye gushyiramo imbaraga, kongera umubare w'abakozi. Ibyo byose biri mu byo turi gushyiramo imbaraga batugaragarije. Kandi cyiza nuko no muri uku kwezi kwa kane bari bagarutse, kandi babona ko dufite ahantu tugeze neza mu byo gushyira mu bikorwa ibyo baduhaye nka recommendation. Laboratoire yanyu iri ku rwego ruhe, igeze ku kigereranyo twavuga bitewe n'aho mwifuza kwigeza? Yageze ku rwego mwifuza cyangwa laboratoire yanyu iri kuri rwego? Murakoze. Laboratoire yacu iri no mu mashami ahise abona nivo dukeneye. Nivo ya gatatu iri ku rwego rwiza. Iri ku rwego rwiza, ariko haracyariho ibiri gukorwa byinshi kugira ngo noneho ibashe gupima n'inkingo, kuko yapimaga imiti, yapimaga ibiribwa, ariko tukeneye gupima n'inkingo ndetse n'ibindi bijyanye nk'ibikoresho byo kwa muganga. Nabyo hari byo dukora bike, ariko bakomeza kongererwa ubushobozi. Rero ni ibintu kigo gifite muri priorite cyane kugira ngo iyo scope nayo tuyigereho, cyangwa se ubwo bushobozi bwo gupima n'ibyo bindi navugaga nabyo tubigereho. Ibyo biri gukorwa kubera iriya gahunda yo gukorerwa amavaksano mu Rwanda. Bifitanye isano? Nabyo bifitanye isano, ariko kandi binafitanye isano na vision y'ikigo, kuko dufite kuba ikigo kiri ku rwego rwo hejuru mu kugenzura ibiribwa n'imiti. Mu byo mumaze kudusobanurira, mu byo mumaze kuvuga mwagezeho mu myaka igeze muri itanu mumaze mutangiye kuva 2018 kugeza uyu munsi, harimo no kongera ubushobozi bwa serivisi mutanga. Ariko dusubije amaso inyuma tukajya muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta, nuko yagaragaje ko mu seti birenge mu gutanga serivisi musabwa n'ababagana hari imibare igaragara muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta igaragaza ko kuva mu 2018 bakoze 2019 kugeza muri uyu mwaka ushize, bagaragaje ko mu busabe mwasabwe n'abantu bifuza kwandikisha ibyo bakora cyangwa se bafite inganda zitunganya ibiribwa n'ibinyobwa, mu mubare abasabye barenze 1,500, ariko muri abo ngabo abo mwashubije ni 500, abandi bose ubwo 1,000 basubijwe. Kandi muri aba ngaba nabo harimo abagiye mwasubije batinze. Iyi serivisi mutanga murasobanura mute ko mutari guseta ibirenge kandi aba bakina ari benshi, kandi ba mugenzuzi mukuru w'imari ya Leta akavuga ko ibi ngibi bidindiza ishoramari? Ibi murabisobanura mute?
Nova icyo gice cyo ku kijyanye no niyo raporo n'ubugenzuzi bwakozwe ubusabe turabwakira nibyo kandi bimaze kugera no ku kigero cyiza ariko kandi habaho iyo tumaze kwakira ubusabe turabusesengura ariko tugakora na bwa bugenzuzi rero hari igihe hashobora kubaho impamvu zitandukanye impamvu wenda ishobora kubaho umuntu turamubwiye ngo uranoza ikintu runaka wa muntu wenda ntahita subiza wa muntu ubwo urumva ko igisubizo cyanyuma twari dukeneye nuko abona icyangombwa ari naho dushishikariza inganda cyane cyane izitarabasha kubona icyangombwa kijyanye no gukora zarasabwe gukosora izo nganda tuzisaba kugira ngo zikosore noneho zimenyeshe Rwanda FDA ko zarangije gukosora kugira ngo tubashe kurangiza ubusanga nka 1500 nka 80% ku ijana wenda bafite ibyo bintu wenda bataranoza ariko basabwe kunoza cyo gero iyo kinogeje aratubwira ati narangije ubundi bagasubira kumurebera ubundi bakamuha icyangombwa ikindi kindi ngira ngo haracyari gukorwa byinshi birumvikana nk'ikigo gitangira cyari kigomba kunyura mu bihe byo kugira ngo kibanze gisettinge ari naho mwabonye ko nk'iki cyumweru hari system iri online tugiye gutangira izagifasha mu gutanga service nyinshi zitandukanye tukava mu by'impapuro nabyo biri mu bizafasha ubwo rero ndumva hari byinshi biri gukorwa mu kugira ngo service zinozwe ariko kandi nabo twita abakiriya bacu nabo bagomba kubigira mu ruhare kugira ngo basubirize igihe basabwe kunoza ikintu runaka yego reka twibutse dukurikiye ko ukomeje kumva ijana kanje kimwe Power FM kiganiro special report by'umwihariko reka tubabwire ko dushaka gufungura murongo wa telefone mu rutamike dusigaranye mukaduhamagara kuri 0781 905 muduhamagare kuri 0781 905 hanyuma turaza kuba twumva ibibazo ndetse n'ibitekerezo byanyu ariko mu gihe tukiri kumwe na Bwana Lazare hari ikindi kibazo ariko mbere yo kujyanye kubaze reka twakire uyu muntu niba yakurikiye ibyo turimo tumubaze cyangwa se atubaze ariwe Power FM allo yo nabwo yakurikiye ngira ngo hano kuri WhatsApp kuri WhatsApp uyu muntu yagaragaje imiti ibura icyumweru yagaragaje ngo none se umuti ubura icyumweru ngo utagaciro wemewe kukoresha n'urugero yanayifotoye ariko aravuga ati yanayifotoye kuri WhatsApp hano ngira ngo urayibona nubwo ndo rikora ariko ngira ngo nkawe uri muri urwego rujyanye nibyo kugenzura imiti wahita umenya ariko tutagiye muri byinshi ubundi umuti ubura icyumweru cyangwa uri muri iminsi mike ngo urangire wakoresha murakoze ngira ngo icyo nabanza kuvuga nuko buriya kugira ngo hashyirweho amatariki ajyanye n'igihe umuntu uzamara biba byahereye ku bushakashatsi bubanza gukorwa n'uruganda tukavuga ruti ini parastamol izamara imyaka ibiri icyo gihe rero icyo tugira abaha abantu inama ni ukutawufata igihe ya tariki yarenze kuri ya tariki yanditse hano ubu yakomeza gukoresha mu gihe tariki itaragera kirumvikanye icyo kirumvikana rwose reka twumve n'uyu muntu Power FM allo mwiriwe neza ngira ngo telefone turi kubakira ariko ntabwo bari kubasha gutanga ibitekerezo byabo wenda Bwana Lazare warukomoje kuri service munengo ko mutanga mugenda gakeya cyangwa se nakoresheje ijambo guseta ibirenge mu gutanga service dukurikije imibare tubona muri raporo y'umugenzi mukuru w'imari ya leta kuko agaragaza ko mu busabe bwinshi mwabonye mwasubije buke nubwo mwasubije nabwo mwambusubije harimo ubutinde mwaratinze uratubwira uti hari systeme y'ikoranabuhanga twashyizeho twazanye nk'intwaro igiye kudufasha guhangana n'iki kibazo umuntu twumva urimo urabonga wabasabye iyi service irahindura iki kuri ibyo ngibyo kuri ibyo mushinjwa byo gutinda gutanga service murakoze ngira ngo no munsi wejo washize twakoze cyo bita nigo live yo system icyo turi gushishikariza ngo niho kwishyira ku mugaragaro kwitangiza yego kwishyira ku mugaragaro kwitangiza icyo gihe nabari bana byitabiriye basabwe ko buri wese ataha nibura abonye account azajya koresha rero turi guta abo ngabo izo account ariko ni nabakozi banyu oya no kuvuga ngo uri tuvuge uri umuntu utumiza imiti hanze y'igihugu yego uzajya ukoresha iyo system yego uri umuntu ushaka gusaba icyangombwa cya pharmacy uzajya ukoresha
iyo system rero bisaba ko ubonze ugafungura iyo account sinzo na mu Kinyarwanda uko babyita ne birumvikana ku bantu bazubyukana ubuhanga account barayumva cyane noneho ikindi nuko Rwanda FDA twakire uyu muntu ndaguciye mu ijambo kuko imirote yadusize Power FM allo allo ngira ngo niba atari ikibazo cy'abaduhamagara ni telefone yagize ikibazo wakomeza ya navugaga rero ko abantu bose basaba Rwanda FDA service basabwe kugira ngo begere Rwanda FDA abatarabashe kuza nk'ejo muri iyo nama itangiza kugira ngo bafashwe kugira ngo uburyo bazajya basabamo service bwihuse ubuyobozi bwa Rwanda FDA bwashyizeho desk izajya bafasha umuntu wese aze bamwigishe uburyo system izajya ikoreshwa hariyo n'undi twadusanga dukoresha ko gutanga ibyangombwa byo kwinjiza ibiribwa n'imiti mu gihugu ariko iyo ngiyo yo iragutse ku buryo yego Power FM allo we tarasewiriwe mwiriwe neza ninde tuvugana uherereye hehe ni Donat ndi mu mujyi wa Kigali Donat ikiganiro wagikurikiranye Nadikurikiye nago kije cyinshi kabure munsi. Yego Donat waduya ibitekerezo cyangwa ibibazo bya urashe ku ntego. Urashe ku ntego nago ndi butinde. Yego. Bashaka kubana ndere na mero dushimira umutumira dutumiye kuva muri Rwanda FDA. Yego. Ariko nkamubaza none nimba amafarmasi ari bintu atujuje kandi tukaba tubona yiyongera mu bwinshi mu mujyi wa Kigali by'umwihariko hafi muri karitsiye nko kugenda ugasanga harimo za farumasi eshanu esheshatu zishoreranye yego nashaka kuvuga ibitekerezo ntibakwiye kugabanya umuvuduko ahubwo bakongera karitsiye aho bakorera ibintu bakora bikaba biri ku murongo mwiza kuruta ukongera kantite yego ya icyo cyumvikanye bwana Donat urakoze cyane uragusubiza cyane rwose murakoze cyane ngira ngo wenda niba hari undi muntu ku murongo wa telefone nawe twamwakira kugira ngo tubasubirize rimwe muri iminota mike yadusigaranye ndetse no ku butumwa bugufi ariko wenda mu gihe ataraza undi muntu ku murongo wa telefone dusiganye iminota itari myinshi wari umaze kudusobanura ibyo system ko mu mwanya musanzwe mufite indi ubwo mise nibaza nti iyo systeme icyashya ije kongera kuki kwimwe musanganywe ndongera nkubaze nti rekana akiri uyu guyo wa nyuma Power FM allo mwiriwe neza neza yego mwakuri iki kiganiro turimo ntabwo nagikurikiye neza yego ngira ngo yungu ntabwo yakurikiye turabasaba ko abazajya baduhamagara bazajya baduhamagara bazi neza gahunda turimo Power FM allo Hello. Mwiriwe neza. Yego. Ninde tuvugana uherereye he? Cyuzo ku gisozi. Ibibazo ni bibiri. Yego Cyuzuzo. Ikibazo cya mbere. Yego. Hashize nyuma y'imyaka ibiri Rwanda FDA ishinzwe hasanzwe icyorezo cya coronavirus imiti bagomba yuko babikora na hanze. Ese ni ikihe kigeragezo cyabagoye kubera ko bari bagiye bashyashya muri iyo miti nyine kugira ngo nyine bayigenzure n'ubuziranye bwayo. Yego cyo cyumvikanye ikindi cya kabiri wihuse okay ibiribwa biterwa ama pesticides n'ama insecticides akenshi akunda kugira ibibazo bikangonga yuko mu gihe ari kubigenzura babita bikava mu murongo ese icyo ngicyo so kugabanya ibiribwa byinjira mu gihugu bigasanga abaturage babuze ibyo kurya ibyo ngibyo mu bikora iki murakoze urakoze cyane Cyuzuzo ku gisozi ngira ngo ibibazo bye birumvikana bwana Lazare wenda abaturage babuze ibyo kurya yangibye mu gikora iki makosa urakoze cyane Cyuzuzo ku gisozi ngira ngo ibazo bye birumvikana bwana Lazare wenda iminota iritubanye mikeya tukari kwakira nabandi ariko mu magambo make aba baturage bombi aba ari Donat uri kubaza ibazo byo mafarmasi agenda yongera ubwinshi mu makaritsiye ndetse na Cyuzuzo uri ku gisozi abaje ibazo bibiri kimwe kirebana n'ama pesticide ndetse n'ikindi kibazo kirebana n'imiti yakwe ku isoko nyuma yuko mwemaze imyaka ibiri yonyine mubayeho covid gaitiza mu magambo make dufite amasegonda make bwana Lazare murakoze Donat ku kibazo abajije ati ubwiyongere bw'amafarmasi kubera iki yakomeza kwiyongera mu mubare aho kongera karite ya service icyo namubwira cyambere nuko nta farmasi nimwe ijya itangira gukora itahawe na Rwanda FDA icyangombwa cyo gukora icyo kirumvikanye icyo cyo kirumvikanye reka tujye ku bya Cyuzuzo Cyuzuzo rero ku kijyanye n'ikigeragezo cyambere twahuye nacyo birumvikana covid 19 yabaye ikigeragezo ku isi yose ndetse no ku bigo byose mwabyitwemo mute rero muri icyo kigeragezo muri iki kigeragezo icyambere nuko twafashije abantu mu buryo butandukanye cyane cyane ku bintu twari dukeneye by'ibanze
birimo imiti isukura intoki twabikozeho cyane, harimo za maske twakoze amabwiriza yo kuzikora kugeza no kuri za zindi zo mu mwenda, twakoze amabwiriza y'uburyo batunganya umuti usukura intoki, twakoze za face shield, twakoze ibintu byinshi, nakoze akazi gakomeye ku bijyanye na pesticide. Rero pesticides ho dusaba nyine birumvikana ko biba bagomba kureba ko mu biribwa nta residues cyangwa se ibisigazwa by'ibyo bituruka kuri iyi miti biba biri mu biribwa byanyuze mu ruganda, biba no mu bipimo bagomba gufata iyo hagaragaye ko hari biri ku rugero rwo hejuru bishobora kugira ingaruka ku buzima, niho ubona ikiribwa gishobora no guhagarikwa ku isoko kigakorwa ku isoko. Ni Bwana Razar Nirenganya akaba ari umuyobozi mwe waturutse muri Rwanda FDA. Turagushimiye cyane Bwana Razar kuba witabiriye ubutumire bwacu. Murakoze cyane, turabashimiye cyane natwe. Turashimira cyane n'abaduhamagaye n'abagerageje kutwandikira ariko nibikunde, ndetse n'abaduteze n'abakomeje kutega amatwi ariko bicekeye, mwese turabashimiye. Nge mwumvaga kuri micro ndi Placide Nshuti, ikiganiro ni special report, tuzongera ubutaha. 104.1 Power FM Special Reports, a deeper look at stories making headlines.